nyagacha ibigeragezo ni byinshi ariko ndakubwiza ukuri zitumbagira wicogora reka twingingira abantu kudacogora gikomeye gikomeye cyara ugasanga nimva zabo cyahitaga yego zarameze ugasanga nabapfuye vuba ariko ukakigeramo ntugwe kwirukanka ariko ntunanirwe guhura buriya Joseph yarafite muvuduko mu kwiruka mu by'Imana ariko aza guhura n'ikintu cyamona usaba bona kubahwa umuntu watumbagiye ntabona kurwara abona gukira n'umuririmbyi yaravuze ati nuko menye nkiri mu makuba turasuje mwese abakurikiye kwizera Yesu TV iyo numwanya mwiza twongeye kubona wo kuba imbere yanyu tubaganiriza amagambo meza ijambo ry'Imana tugize umugisha udasanzwe uyu munsi turi kuvugira hano mu Rwanda wundi twavugiraga muri Amerika hose ni heza ariko ikidasanzwe nuko turi kumwe n'umukozi w'Imana wagira mubona kuri channel ya Kwizera Yesu TV Mama Lionel mwamubonaga mu mashusho cyangwa se mu biganiro ariko uyu munsi turicaranye hano mu Rwanda ubwo ndagira ngo mbere yuko dukomeza n'ibindi abanze abibwire nuko nubwo mwese abenshi mu muzi ariko hari bamwe bashobora kuba batamuzi ndagira ngo abibwira batamuze bumenye ndabasohoje mu izina rya Yesu Kristo amen nitwa nyirabagenzi Alice nzwe kuri Mama Lionel ndo mubyeyi mfite umugabo n'abana batatu mutima wanjye urishimye kwicara hagati y'imbaraga zingana gutya Imana ikoze ikintu gikomeye cyane ihabwe icyubahiro ndabakunda cyane amen amen turi kumwe kandi na madamu wanjye nawe ndagira ngo abibwira batamuzi ahari niwe muhari mutamuzi mumenye nanjye ndabasuhuje bakunzi bakwizera Yesu TV ndabakunda murabizi nanjye amazina yanjye Venancia Kanyabigega nanjye nzi ku izina rya Mama Joyce mfite umunezero mwinshi cyane rero nanjye muri uburyo bwiza Imana iduhaye bwo kuganira namwe n'umukozi w'Imana Mama Lionel twajyaga tubana a distance nyine tutegeranye ariko Imana kuko ari umutunzi w'ibyiza yaduteguriye ibihe byiza byo kubana turi kumwe nkuko kandi tubagezaho ijambo ry'Imana kuko nkuko mubizi ijambo ry'Imana turarikeneye cyane mu gihe nk'iki turarikeneye ubwo rero n'umugisha ukomeye udasanzwe kuba turi kumwe n'umukozi w'Imana gutya twicaranye imbone nkubone kandi dushaka no kubaganiriza namwe nkuko mubizi turabakunda Imana ibahe umugisha amen amen murakoze cyane amen murakoze cyane Imana ibahe imigisha ubwo tugiye gukora ikiganiro cyiza cyane tukaba tubasaba kuba hafi mugakurikira ijambo rigiye kuva mu kanwa kacu kandi duvuye ku Mana yego ndagira mama pasteur abanza senga Imana reka dusenge Mana turagushimye kukugira neza uri Imana idukunda urukundo rwinshi uri Imana idutegurira ibyiza mu gihe gikwiriye n'ukuri dufite amashimwe mu mitima yacu y'ibyiza utugirira dufite amashimwe yo kuba turinze ukaturindira mu mpande zitandukanye z'isi Mana warakoze kuko warahabaye ibyaduhigaga ntibyabuze Mana ibyaturwanyaga byari bihari ariko warakoze kuturinda warakoze kuturwanirira Mana dufite amashimwe mu mitima yacu kubw'urukundo rwinshi udukunda utugiriye neza rero muri aka kanya uduhaye uburyo bwiza bwo kuvuga ku ijambo ryawe Mana turi kumwe n'umukozi w'Imana Mama Lionel n'umugisha ukomeye Mana n'ukuri turabigushimiye ngahora turagutumiye Mana wavuze ko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe Yesu uzaza ugaterana nabo ngaho turi wa mubare Mana ngwino uterane natwe abari wo uvuga mwami twebwe tukubera ibikoresho kandi icyubahiro kibi cyawe twebwe duciye bugufi ngwino uvuge ubwoko bwawe twumve kandi kirutaho twumvire Mana kuko ijambo ryawe ribereyeho kuduhindura mu gihe cya none ndengize ngo abantu bahindurwe n'ijambo ryawe abantu bahindurwe n'imiburo yawe Mana ijambo ry'abantu bariho umwanya waryo bari hagaciro kuko ijambo ryawe ingombwa niryo muyobozi niryo rituyobora icyaduha abantu bakabyumva icyaduha abantu bakabyemera ko tugomba kwiburwa n'ijambo ryawe urakoze
murakoze rero ngaho fata umwanya wa mbere mwami twebwe duce bugufite kubera ibikoresho icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen murakoze cyane gusenga amen tugiye kuvuga ku ijambo ryiza cyane Imana yaduhaye kubagezaho ijambo ryitwa ngo abategereza uwiteka abategereza uwiteka ni ijambo ryankoze ku mutima icyampa nawe ukaba mu bategereza uwiteka nanjye nkaba mu bategereza uwiteka ko tugiye kureba imigisha iboneka mu gutegereza uwiteka gutegereza uwiteka gutegereza uwiteka ni iki tugiye kumvira ijambo ry'Imana babanze basome noneho twumva icyo Imana ishaka kuduhishura uyu munsi ijambo Imana yaduhaye uyu munsi turarisoma muri Yesaya igice cya 40 umurongo numwe nyine wa 31 Yesaya 40 uyu murongo usoza icyo gice wa 31 reka tubusome mu izina rya Yesu ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukishe amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora amen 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 bega amasezerano meza cyane ndagira ngo use nkusoma witonze uvuga icyambere abategereza uwiteka icyambere ngo ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo intege nshya bazasubizwamo intege nshya bazatumbagira mu kirere bagurukisha amababa nk'ibisiga baziruka be kunanirwa bazagenda be gucogora aya magambo yavuze byafata n'umunsi wose ariko turayacoca ukumwuka tuyobora basubizwamo intege nshya mama Lionel basubizwamo intege nshya ese izo intege nshya basubizwamo izo bazabavuyemo ziba zabavuye zibavamo gihe ki bigenda gute urabona iri jambo riraryoshye cyane kandi ni rinini harimo gutegereza no gusubizwamo umuntu asubizwamo hari icyamuvuyemo niyo ugiye kwa muganga hari amaraso yakuvuyemo bagusubiza amazi hari babona amazi arimo gushira mu mubiri bagusiramo amasero abategereza uwiteka bajya batakaza imbaraga bajya batakaza imbaraga bibaho bibaho mu buzima ushobora kuba uri umukristo ugatakaza imbaraga gutakaza imbaraga muze ku abantu badukurikiye nibaze kubyitiranya no kugwa oya kugira intege nke no kugwa ni ibintu bibiri bitandukanye ariko uyu muntu akaba arimo akiri mu murongo wo gutegereza uwiteka arategereje ategereje uwiteka nubwo atakaje imbaraga ariko ategereje uwiteka iri jambo rero ni nk'isezerano nako ni isezerano rivuga ngo abantu bategereza uwiteka bashobora guhura n'ibibaca intege bashobora guhura n'ibibacogo abuze ntaguciye mu ijambo nubwo zibazaba vuyemo ariko baba bagitegereje bakiri muri wa hari icyo badatakaza gutegereza byo ntibabitakaza ubundi utakaje gutegereza nta nubwo wasubizwamo nta nubwo wasubizwamo utakaje ikintu kitwa gutegereza uwiteka ngo gutegereza uwiteka uyu muntu watakaje gutegereza uwiteka nta gahunda yo gusubizwamo akarongo ni ugutegereza uwiteka uyu muntu utegereje uwiteka ashobora gukurwamo imbaraga bitewe na situasiyo arimo abitewe n'imbaraga zimurwaye yego nshobora kuba ntegereje uwiteka ndi no mu mwanya mwiza ariko nkagira ibindwanya yego iki kintu kije kungwanya gishobora kuba kinje ari ikigeragezo yego ariko kikansanga mu mwanya wo gutegereza uwiteka Imana ishimwe cyane nuko Yobu byagenze yari umugabo wategereje uwiteka kugeza ubwo uwiteka abwira Satani ati nimba watembereye yego igihugu kaba wagitembereye waba wabonye ko hari umugabo wantegereje amina witwa Yobu mu gihugu cyose Satani ati namubonye namubonye arahari koko aragutegereje ariko abitewe n'ibyo wamuhaye wamuhaye abana beza umuha amafaranga umuha ingamiya umuha inshuti umuha umugore Imana yambwira iti wapi ntabwo ntegereje kubera ibyo afite kubera ibintu afite yego genda ubijyane ahera kubana arajyana ku matungo arajyana inshuti zimuva mugora mubwira nabi
ariko kuko yo bategereje uwiteka amina uwiteka akajya mucaginga mwimbaraga nshako haleluya akajya musubiza mimbaraga nsha akajya avuga amagambo ara magambo yamurangaga iyo zazaga iyo zazaga iyo zazaga yabwiwe ngo hakana imana wipfire hazaga amagambo avuga ngo nge navuye mu nda ya mama nambaye ubusa nzasubira mu nda izi ntacyo nambaye igihe kiragera imbaraga zongera kusanaho zimucomokamo kubera kuko n'umuntu ikintu tugitekerezaho n'umuntu yageze ubwo atangira no kuvuma umunsi yavutseho ageze ubwo atangira kubaza imana imana imukubita ibibazo abura ibisubizo ariko arangije aza kuzura imbaraga aza kongera gucomekwamo intege nsha agiye hacomekwagamo intege nsha hari irindi jambo yavuze yaravuze ati yewe rero umubiri wanjye numara kumara amina amaso yanjye azareba umucunguzi sayundi nayanjye amina nayanjye yobu amaso yanjye azareba uwiteka ayanjye mutima wanjye uri kumarwa n'urukumbuzi subi inyuma gato ari umunsi yavuze ati yewe izi nzira nyuramo nizimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu imana ishimwe kuko ari mu gutegereza uwiteka ati umuntu wanegereje atitaye ku ntambara atitaye ku kigeragezo nanjye ndajya nohereza intege nsha byumvikana intege nsha ni ukuvuga ngo uyu munsi hari imbaraga zidasanzwe hagaragayemo ejo ahuye n'ikindi kigeragezo hari izindi mbaraga nsha uwiteka ohereje haleluya umuntu utegereza uwiteka ahora n'imbaraga nsha ahora yiyuburura ejo ukabona yabaye ikimine ejo ukabona abaye igifaru ejo ukabona abaye inkuba ejo ukabona byahindutse ahora asubizwamo intege nsha gahunda ni ugutegereza uwiteka papa gahunda ni ugutegereza uwiteka mama aho uri hose itegereza uwiteka mu kibazo wahura nacyo urasubizwamo intege nsha imana ishimwe cyane amina ni byiza cyane soma igikurikiyeho mu byo abategereza uwiteka bagenda babona tumaze kubona gusubizwa mu mbaraga nshya ngo bazatumbagira mu kirere bakoresha amababa nk'ibisiga ngo bazatumbagira he mu kirere ikuzimu oya mu kirere ibintu by'imana bijya hejuru ngo nk'ibisiga ayo mababa bazayavana hehe uwiteka mu gutegereza amababa ubundi gutumbagira amateka bajya bavuga amateka y'ikizu yego ikizu burya ngo gishaka kureba gukamirikisha abana bacyo ngo kirazamuka kigatumbagira kikagera mu bushorishori kibahetse cyababebeje cyabatetesheje kikazamuka kikagera kure cyarangiza ngo kikabarekura kikamanuka kirukanka ariko ngo kigatanda amababa kugira ngo abana babo bacyo badashwanyagurira bakamanuka kandi uko kumanuka nabo baba barimo bikokinga bicaginga kibacunga nabo barimo bamenya ejo hazaza ko cyane kwitoza batejo hari igihe mama atazatega amababa agenda genyine tureka twiga pozisiyo y'uburyo twajya tumanuka pasitera dahari y'uburyo pozisiyo twajya tumanuka badusigiye itorero yego noneho ngo kigatanda amababa ibyana byacyo bikagwaho utumbagira bivuze iki reka abantu badukurikiye bace mu mwuka duhuriye mena hari ukuntu umunyamwuka atumbagira akareba isi Pawulo umunsi umwe aratumbagira yego amaze gutumbagira sipfa kwako amaze gutumbagira avuga ati yewe isi nsigaye nyireba nkibambye amina nayo indeba nkubambye mbega naratumbagiye ariko hejuru ari kureba icyaha nk'ikitari cye yaratumbagiye asiga ubuhehesi yaratumbagiye asiga kwiba yaratumbagiye asiga ibigusha abandi yaratumbagiye mu kirere kandi gutumbagira ntibigombera umugabo ntibigombera umugore ntibigombera umuntu uje vuba mu itorero ntibigombera umaze igihe ni umuntu utegereza uwiteka ugomba gutumbagira buriya hari umudamu nkunda
akunda kuvuga witwa Ruse yari yarageze mu rwego rwo gutumbagira yego gutumbagira renga bamuhabu yes aratumbagira renga ubupfakazi bwe aratumbagira renga ubupfakazi bwa nyirabukwe aratumbagira renga ubupfakazi bwa mukebawe aratumbagira akajya reba ibintu birebe ubundi umunyamwuka atumbagira areba birebire areba ibyo abandi batabona areba ibyamusize areba ibyo agiye gufata areba ibyo yahombye areba ibyo agiye kuba yaratumbagira Amen. Kuko yaratumbagiye. Imana ishimwe. Rusarangije mu gutumbagira kwe. Nyabukwa abasezeye Rusi umugore watumbagiye. Avuga ati sinishinganye urupa. Usezeye. Yewe gutumbagira kwanjye amaso yanjye. Hari manyereka ibisubizo byanjye ko bisigaye imo wabo. Ndi kubona ku bisubizo byanjye biri Betelehemu. Ndabona ibisubizo byanjye biri Betelehemu. Ibanga ryo gutumbagira. Arangije abwira nyirabo ko atumbagiye we. Winyinginga. Wikwirirwa unyinginga. Ubwo umuntu watumbagiye mu kibazo abona igisubizo. Mu makuba abona ibitwenge. Mu nzara abona ibiryo. Ubukode abona inzu. Mu maguru abona imodoka. Umuntu watumbagiye abona ibiri hejuru. Arangije aravuga ati winyingingira kugusiga no gusubirayo. Nibikunda. Ahantu uzajya niho nzajya. Imana yawe nizaba Imana yawe. Ubwoko bwawe. Haleluya. Ikintu kizivanga kikaza kunandukanya nawe uretse urupfu icyo tuzahangana nicyo cyonyine ikindi kizaza nzaha ubundi umuntu watumbagiye afite indangagaciro ze yego ntabona ibipfa abona ibikira yes ntabona gusaba abona kubahwa yes umuntu watumbagiye ntabona kurwara abona gukira amen n'umuririmbyi yaravuze ati nuko menye nkiri mu makuba yes amahoro adashira mu makuba niho ntangira kumenyera amakuru y'amahoro yes kubera iki yaratumbagiye ari muri Zaburi ari muri ndaza vuba ari mu byahishuwe mbere na mbere jambo yariho yarazamutse agera mu byakozwe nino mwati tumaze gukira amanukira mu byahishuwe ati ndaza vuba nzaga yaratumbagiye yaratumbagiye nagira kumwe ubundi hari igihe tugendana n'abantu muno muri bisi ariko baratumbagiye yego wabona igihe gukora impanuka watumbagiye atari ko muri mu biki data araha data twese araha umuntu watumbagiye agera ku materineti akavuga ati nubwo nsanze impfu zihari ariko ntazo kuko yaratumbagiye ari kuba nibikira amen nifurije umuntu wese ukurikirana kwizera Yesu TV gutumbagira amen tumbagira sha yego watumbagiye iri byengaho wagize ibintu urenga tumbagira renga iby'iwanyu yes ure tumbagira uvuga uti nubwo wacu batakizeje nzagira amen renga tumbagira renga intege nke renga ibyaha byishe so tumbagira uvuga uti jye sinzagwa mu kabari sinzapfana inkono itabi tumbagira ariko watumbagiye amen shimwe bina abantu badukurikiye nibatumbagira bagiye ibintu barenga byo kwase no kwase wabo tumbagira urenga abanyantege nke ubundi kiranga umuntu utaratumbagiye ahora areba abagwa yego ahora areba intege nke z'abandi ahora areba ibyo abandi bica kikubwira umuntu utaratumbagiye ahora avuga ati geri dini sinaritsengeramo aho gukizwa nka runaka nabireka ahora areba kubica ibintu yego yego tumbagira urebe kubakiza urebe kubameze nka Paulo tumbagira ugere mu rwego rwa Samson ufate abantu igihumbi ukubite ingongo imwe tumbagira ugere twanyaguze n'izishwanyaguze tumbagira ugere mu rwego rwo gushwanyaguza idubu tumbagira ugere mu rwego rwo kugendana ibuye mu mvumba amina witegure kujya uzunguza ukubite ingongo cyoro mu filisiti tumbagira ugere mu rwego rwo guhagarara ikarumere mu buryo bw'umwuka kuti ndahangana n'umuntu wese uza ushaka kuvuga Imana itari yambukiza Abisirayeli ushaka kuvuga Imana yindi iri ku ruhande tumbagira usenye ibicaniro by'iwanyu tumbagira usenye indagu z'iwanyu tumbagira muntu udukurikiye tugusabye gutumbagira mu izina rya Yesu amen agikurikiyeho birashimishije cyane amen baziruka be kunanirwa yego be kunanirwa kandi bagize gute birutse kwiruka nto nunanirwe kwiruka nunanirwe yafashije kwiruka nunanirwe ni ukugera mu kigeragezo ntugwe kikintu uracyumva kandi gikomeye cyara ugasanga n'imva zabo cyahita yego zarameze
ugasanga nabapfuye vuba ariko ukakigeramo ntugwe kwirukanka ariko ntunanirwe ntunanirwe guhura buriya Yosef yarafite muvuduko mu kwiruka mu by'Imana ariko aza guhura n'ikintu cyamunaniza umugore ahita yitambika ahita yitambika nka bariyeri ije kumubuza kwiruka umugore arangije ati tukaryamana Yosef ati nibyo uje kumpa ibisa n'amasezerano uje kumpa igipango umpe n'imodoka ariko kwiruka kwanje kuraba guhagaze kwiruka kwanje urabunyici igihugu ye wiyereko ranyeka ko nzobura igihugu ariko urashaka kunyikira igipango yarahuye n'ibintu byamunaniza ariko baziruka bekunanirwa nuhura nimshaka kukunaniza kuko birahari kubitama yibiri na nibuta cyashoboye shira mu umwe nawe nimbuta ushoboye shira mama sahari usenge nayo nimbara kunaniye rya nimbuta ntacho narye ariko avuga ati ndasohotse ngiye kuzunguruka n'umudugudu insenga ngiye kumara iminota 40 nirukanka nsenga ariko usenge wiruke baziruka bekunanirwa niki kikunaniza uburyo bwose bwo gusenga burahari ibyaha cyakoze udabundi mu bintu binaniza abantu cyambere twabonye ko ari iki bigeragezo kigusanga ahantu kikakunaniza neza neza kikagucogoza bazirukanka ngo be gucogora ibigeragezo biri mu bintu bya mbere bicogoza umuntu agacogora ijana ku ijana noneho ibi bigeragezo sasa iyo bije bigucogoza ubundi umuntu watumbagiye wihuse amenya ko ikigeragezo cyaje atarakigeramo ubundi umunyamwuka ikirere cy'ikigerageza cyumva ataragikandagiramo abanyamwuka bankurikiye bamfashe kubyumva ariko n'umuntu utari umunyamwuka mumeneye ibanga ubundi ikigeragezo cyenda kuza ku munyamwuka tugira ibicuro biducura yego kamenya ko hagiye kuza batangira gukubita batangira kubitangira bitaraza ugatangira gutesha agaciro munyamwuka bikumira bitaraza cyo bigerageza biri mu bintu bicogoza umuntu cyakabiri bisubizo nabyo burya bisubizo nabyo bicogoza abantu nabyo biracogoza kuri imita ubukire waravutse kwa runaka ntavuze kubira imita biragora hari igihe bisubizo biza warabisabye Imana n'ukuri waringenze Imana ati Imana uzanyubahisha uzampukira uzandenza homvuka uzampa amafaranga uzampa amamodoka bikaza noneho byaza bikabe kubera ikigeragezo ahubwo bigashaka kugucogoza icyo kiri mu bintu bicogoza ikindi kintu gicogoza ni ibyaha ibyaha nabyo burya biracogoza yego rero ibanga nukwiruka yego iruka ibyo bintu ibyaha ni byiza iruka hunga udapfa ubukire ni muza wibutinda mu hunga bazirukanka be gucogora niko bibiliya ivuze ibigeragezo ni biza ni cyiza gifite nk'ibiro 50 mu mwuka gisigira nk'ibiro 5 yego mbega ugicomore mibiro ubuti wacogoza ari cyo mbega ugicogoze ugicogoza we gicogoza bina urakoze cyane aho kugira ngo ikigeragezo cyiza kigucogoza wowe gicogoze ukeke ko ari izindi mbaraga ariko ubundi wakwiyeranje nko mu mwaka ukagitubwira nk'ibyaha bitatu wacogoje rwose byibuze ukaza ugafata mikorofone ukavuga uti yewe mu myaka maze nacogoje ibyaha binene katubwira aho wanesheje byibuze n'abantu bakambara imbaraga zo kunesha ariko Yosef aje agafata mikorofone hari abasore bahunga suko Yosef aje hari abasore bahunga korari kavuga ati ko nanesheje nanesha umuntu wari ufite inoti wari ufite icyubahiro wari ufite agaci uguye inyamirambo koko uguye inyamirambo koko uguye mu biryogo hirya koko uguye nta n'idolari koko mwubugushijwe n'iki ari abantu bacogozwa n'utuntu Yosef ataraguye kwa Potifari ataraguye kwa Potifari pango mu bisubi ukagwa mu biryogo ukangira kuguye mu biryogo vrema oya ugushijwe n'ibihumbi 20 ngo bagukubise irindazi baguteye nda oya kugira ngo ube wararapese waramaze imyaka mwishure peta ufite indirimbo zo kwitirirwa wahimbye reka twinjire ku musozo tubwira abantu bakibahinduka umuntu wacogoye garuka z'imyaka amaze urepeta amasengesho maze kwiriza ubusa ntiwabara iminsi repetition mikorofone wafashe indirimbo wantonye izo wahimbye amasengesho wirije imbaraga watakaje umwaka wa mbere basize urusengero ukaza bazamura fondasi ukaburimo bagera mu
tegura cyangwa amabatuka burimo amadirishya ugakinga urusengero bakarugwa kuhari bakuba ku rundi rushaje uhari ukabucagoye ku munota wa nyuma ugiye guhabwa ikamba ry'ubugingo koko aho wahere wihangana ukubita ibyo kubita ino intambara ya mbere kazi ukihangana iyo uvuka ukihangana iyo washatse ukihangana iyo murepeta ni kwihangana ni hazi igisubizo ubwo koko ubutaragushijwe na umwa mukaru nugera kuri doko uri mushiramo ibi kutaza umubare ugo ugwe ubutaraguye wambarana ikabutura na so ujya gusenga wambaye umupira wa mama wawe none ugeze mu rwego gukuramo karavati shiramo indi kositimu shiramo jingis ushiramo rakoste ugwe koko ubutaraguye utarapfiriye mwiterurwa upfe wigenza koko wicogora ndakwingenze wicogora iby'imirimo wakoze watangiye urugendo hari umurembye nkunda kwa padiri ngo komeze nzira watangiye wicika intege wari wahisemo neza nyagasani muri kumwe amina komeza komeza urugendo nishimwe cyane amina Sugo ntasigaye wasoma vuba mugusoza. Mugusoza rero yabivuze. Uko akiciro kambye kavuga ngo bazanye ndabiye gucogora yabivuze. Yabivuze. Amuga n'ibicogoza abantu. Amuga n'ibicogoza abantu. Ibintu bitatu bicogoza abantu bisubiriramo abantu. Ibintu bitatu bicogoza abantu. Icya mbere ni ibigeragezo. Yego. Icya kabiri ni ibisubizo. Yego. Icya gatatu ni ibiza. Byaha. Ibi bintu nibyo bicogoza abantu b'Imana mu rugendo. Mu rugendo ngibi ibintu bya hatatu. Ukagira ugashaka ugakora mariage nziza pipipipi mu rugo rwiza rwawe rudafite ikibazo warugeramo ukabura urubyaro ukaba uracogoje ngibi ibintu bicogoje ikigeragezo cyo kutabyara kikaba kiragucogoje ukagira gutya ugahirwa ukiga amashuri yawe ukajya hakuryama ukiga ukaza ukabona akazi ukamuri mwiza ariko ukagumerwa cyo ni ikigeragezo gicogoza umuntu gicogoza umuntu ukagira gutyo uri umupapa urabyabana beza wabatambukana bati mbega abana beza we yo wabajyana mu rusengero bakacuranga inanga bagakizwa mu minsi mike ukabona bagiye mu biyo byabwe cyo ni ikigeragezo gicogoza gikomeye muri byo yaravuze ngo ntabwo azacogozwa n'incamugongo ahubwo abazimubwira nibo bazagwa nibo bazagwa ibigeragezo biracogoza rwose tuvugisha ukuri biracogoza ariko mu gihe bije tumbagira yes tumbagira ureba babinyuzemo yego imana ishimwe ko ataragasha bundi kigeragezo ufite sagasha ni rusange mu bantu rusange mama ntabwo aragasha wazanye kandi cyo nkunda nuko ngo nta kigeragezo kizakugeraho utabasha kukihanganira imana iba yabipimye irabipima abantu bareka kubona ngo birakomeye ngo umuntu imana yarabipimye kabone ibiro ufite mu mwuka nibiro by'ikigeragezo yego uzagipesa yes kandi nawe gakondisi ni gutumbagira ukajya ureba nimba ndi ngumba Sara nawe yabaye ingumba yego ariko arangije akajya yuzura umwuka wera agategereza uwiteka akomeza arategereza nimba ushonje icyo ni ikigeragezo wireba ko nzara ufite reba isamarinza arabaye bakarya abana bakarya amahunguru ureba uburyo umuhanuzi hatungutse akavuga atejo nk'ikigende ngo yifuza guracyakere ureba mu by'Imana yakoze ntagashya ufite mu kigeragezo se wadukanya gacha ibigeragezo ni byinshi ariko ndakubwiza ukuri tumbagira wicogora reka twingingira abantu kudacogora subizwamo intege nsha reka tuze gusengera n'abantu dusaba ngo Imana ibasubizemo intege nsha ushobora kuba aracogojwe n'ibisubizo subizwamo intege nsha ushobora kuba aracogojwe n'ibyaha subiramo intege nsha ushobora kuba aracogojwe n'ibigeragezo subiramo intege nsha reka tuze gusabira abantu intege nsha itariki bacagingwamo intege nsha ijuru abamarayika imbaraga za Yesu zishinzwe kumanura intege nsha zongere zize imbaraga nsha zongere zije n'abantu banjirije bagiraga ibigeragezo yego ariko Imana ikwereza imbaraga nsha mu rwobo rw'intare burya hari imbaraga nsha zasha none bageze mu itanura hazi izindi nsha zo kuzuza mbere ari Imana kiratambagira namo iyo kigeragezo gikomeye cyane aramanuka mu kitambagira namo ako kamo muriro bahora tambagira kandi mu rwobo mu ntare
muntare yohereje ubutabazi ariko mwitanura ariyizira mu muriro araza tabagira na mona ataho hakenewe cyaki no baragikomeye cyane niwaza amen ahora usubizwa amen aho dushye imana nayo ihorana udushye ihorana udushya akavuga iti umuntu ubwo ageze muri iki kigeragezo ntabwo hakora zambaraga ikohereza izindi wabonye ko mu Egiputa kwa farao hoherezwaga imbaraga ziterabwoba ariko ntagira ubwoba kwereza imbaraga zihindura amazi amaraso witeka ko kwereza imbaraga zibikeri ntagira icyo yumva akwereza imavubi ntagira ibyo yumva akako ageze kuvuga ati ko biri kose ari imbaraga mbitse ziri mu munyeganyeze arabarekura arabarekura ayo hereza imbaraga zica yica ufura zose cyose niya farawe pfamo ni pfamo burundi pore uva baba basirimu n'abakena burundi undi pore igihe kiragera uwiteka abwira abisirayeli ati mwebwe mucomoke dore inzira niye ukomeze ariko ageze ku nyanja imbaraga nshya yohereje ziratandukanye nizo yagiye akoresha kwa farao hari imbaraga nshya zicinzira mu mazi imbaraga nshya zituma bambuka bakaririmba imbaraga nshya zica bakurikiye witekohereza imbaraga nshya yoherereza abantu badukurikiye imbaraga nshya amen yabwe icyubahiro ibanga nukugira gute utegereza uwiteka utegereza uwiteka utegereza uwiteka nsanze nk'ikintu gikomeye ntabwo wategereza icyo utazi cyangwa utazi utegereza uwiteka ni ukuba uzi ko hariho uwiteka yego wagiye mandege nk'inge koko ariko hari uwiteka uri kwibuka uri kwibuka ko hariho uwiteka ni koko ko hariho Imana utegereje uwuzi yego utegereje uwuzi utegereje Yesu ko atunguka ku gicu yego tukamubona yego akaduhamaga tukazamu haleluya none uyu munsi twize gutegereza uwiteka yego dutegereje uwiteka gute uyu munsi buri wese akwiye kwibaza utegereje uwiteka gute utegereje uwiteka harimo kwibuka ijambo yavuze yego harimo gusenga harimo gusenga harimo kwisuzuma no kureba niba nta hantu wasaba imbabazi mu byo wakoze Imana ikaguha imbabazi utegereje uwiteka utegereje uwiteka harimo ibanga rikomeye harimo kumenya ko hariho Imana harimo kwibuka ko Yesu yadupfiriye harimo kwibuka ibintu bikomeye twibuka tubona muri Bibiliya dutegereze uwiteka umunsi ku wundi ibindi byose tuzabihabwa singira abantu bateze amatwi Yesu TV mwami Yesu urakoze cyane turagushimiye ijambo rikomeye ry'uko bagutegereje abantu bagutegereje abantu bihanganye bakagutegereza amina bagahura n'isi kabababaza ariko bakanga bakagutegereza bagahura n'intambara yaho bashatse ariko bakanga bakagutegereza bagahura n'izaho bavuka ariko bagakomeza bakagutegereza bagahura n'izurusengero basengeramo ariko bakagomeza bakagutegereza bagahura n'izo mukaza ariko bakagukomeza bakagutegereza uravuze ngo abo bantu bazasubizwamo intege nshya ni kuvuze nibazisubizwemo turazibakiye nk'abakozi bawe tubatuyeho intege nshya mu kigeragezo barimo mu ntege nke barimo yo mu bisubizo barimo mu buzaha mu bigeragezo twatuye intege nshya abantu tubasikiye gutumbagira bakarebera ikigeragezo kure yego bakarebera intambara kure bakabireba nk'ibitariho ibitariho bakiye gutumbagira bagasubizwamo intege nshya urakoze Mana koherereje ubutabazi aba bantu umuntu wacogojwe n'indwara yaba igihe kirekire yaba iy'ubumuga tumuzamuye mu mbaraga nshya nakire mu izina rya Yesu Mana urakoze turagushimiye kuri Mana y'amaboko kandi gukora ibirenze ibyo tubisenze dushima mu izina rya Data wa twese mwana n'umwuka wera amen Imana ibahimigisha mwese mu izina rya Yesu amen amen.